abaye bakemura ibibazo byo muri Congo. Abanyekongo ubwabo ntabwo bafata ikibazo cyabo ngo bakigire icyabo bagishakira umuti wacyo. Niyo wakwifashisha abandi kugufasha, ariko ugomba kuba ari wowe uri imbere ushaka igisubizo, ugafata responsibility. Igihe iteka iyo ushaka gukemura ikibazo ucyitirira abandi, ucyita icy'abandi, ndetse ugashaka ko n'abandi ari wowe waguha icyo gisubizo, igisubizo cy'icyo kibazo, icyo kibazo gihoraho ntikirangira. Niyo mpamvu ikibazo cyahariye hakurya muri Kongo kitarangira. Abo bantu bari hakurya hariya bitwa, arabo mujya mwumva, bitwa abarwandofone, murabumva. Abanyekongo bafite inkomoko mu Rwanda. Ninde wabajyanyeyo? Ni iyi leta y'u Rwanda? Ninde wabajyanyeyo? Uwabajyanyeyo yabishubije, ariko arinda kubibaza u Rwanda kuri iki. Uwajyanyeyo aba bantu n'ibibazo baba batera cyangwa baterwa, abari bubisubiza ntabwo bazaza kubibaza Kagame, ntahuriye nabyo.